nasigayemo ndahagarara ndareba ngiye kubona mbona intumbi y'umukobwa imbere yanjye ngiye kubona mbona intumbi zirimo mu rusengero z'abantu bapfuye ngiye kubona mbona abandi barimo barasambana ngiye kubona mbona iruhande rwanjye hirya gakeya hari hari umugabo w'umudiyakoni yari afite bibiliya n'igitabo cy'indirimbo ngiye kubona mbona ahise ajya kuri ya ntumbi yari iri imbere yanjye y'umukobwa arayisambanya ndababara cyane bakajya baca kuri za nsengero bakajya bazicaho bazicaho ngiye kubona mbona hari urusengero rumwe buri muntu wese akajya yinjira muri rwa rusengero buri muntu wese ndamubwira umupasiteri umwe nti insengero zigiye gufungurwa nti rero ubwo zigiye gufungurwa Imana irashaka ko nk'abapasiteri muzasengera abantu bakihana mubwira uburyo nabonaga babahereza udusabune navuga ati abantu benshi baranduye bakwiye kwezwa bagasengerwa rwose nti kuko ubwanura umujinya w'Imana gufungwa kw'izi sengero rero biri mu mugambi w'Imana Imana yari imaze kurakarira abantu bita ngo ni abakozi b'Imana bagize sengero ubucuruzi ni ukuri pe ibyo narabyanjyanye mu rusengero rumwe ndanaruzi narwo ni urwa DPR anyinjiza muri urwo rusengero ndinjira igihe ninjiye ngiye kubona mbona abaririmbyi bagiye kuririmba noneho abo baririmbyi bagiye kuririmba Imana inyere ku buryo ari abasambanyi pe ari abasambanyi cyane noneho ndangije nabwo Imana yanyeretse urundi rusengero narwo ndaruzi rwari rwara nasinye ko abakobwa bazajya basengera aho ngaho bose bazajya bisuka babaririmbyi bagomba kwisuka kandi rwari urwa DPR aragenda aranabisinyira arabisinyira neza Imana yongera kunyereka umuntu w'umupasiteri rwose uwe wagiye gusinya akemeza ko bazajya basezeranya abantu bahuje ibitsina arabisinyira kandi uwo yari umupasiteri mbona yicaranye n'umuzungu amahoro mwese nshuti z'umusaraba n'abakunzi bakunda kumva ubutumwa ndetse n'ubuhanuzi binyura kuri iyi channel ya Kunda Ubwenge TV ndabashuhuje cyane ngewe basuhuza rero nitwa Umutoni Anna nkaba ndi mu gihugu cya Tanzania mu buryo bw'akazi nkaba mbarizwa mu itorero rya ADPR ikintu rero kigiye gutuma ntambutsa iyi audio irimo ubutumwa ni ubutumwa Imana yampaye bumwe mbumaranye igihe ariko ntago ari igihe kinini ubundi nubwo muri uyu mwaka ubwo rero ni ukuvuga ngo njyewe nagiye nkurikira narebye uburyo insengero zafunzwe ariko mbona harimo n'abantu benshi bagishitikanya cyane uburyo insengero zafunzwe abahanuzi baratambuka barabivuga baravuga bati ni mu mugambi w'Imana abandi ntibarabyakira neza baracyabyibazaho kubera ko ntago bize abahanuzi nyine ntago bari kwizera neza ko buriya butumwa bushobora kuba bwaravuye ku Mana rero ndabahamiriza neza ko ubutumwa bari gutambutsa abahanuzi bwavuye ku Mana rwose ikibazo cy'izi nsengero gufungwa rwose biri mu mugambi w'Imana abari bashidikanya mwese mwumve ko biri mu mugambi w'Imana ahubwo mukomere mushikame musenge ubundi Imana ibyibereyemo reka rero mbasobanurire uburyo Imana yabinyeretse muragenda mubyumva neza kandi ngira ngo mbwire n'abantu bakurikira nka audio bageramo hagati bagahita banga kumva ngo bayirangize ni mujye mwumva munabirangize bizajya bibabera byiza ni ukuri uwo kumva azajya abyumva uwo kutumva nyine ubwo nta kundi ariko mujye mwumva ama audio y'ubutumwa
ndetse n'ubuhanuzi hari n'igihe umuntu ashobora kugira amahirwe Imana ikaba ishaka kumuvugaho kuko ni ukuvuga ngo Imana igihishura Imana ikagaragaza Imana ishobora kugaragaza umuntu ikanavuga n'amazina waba uri kumva ubutumwa n'ubuhanuzi gutya ari nk'umuntu ugiye kutambutsaho akaba yahita agira gute yahita akuvugamo ugasanga ubwiriwe kuri ibi binyamakuru ugasanga bikubereye byiza hanyuma iyerekwa rya mbere narigize mu 2022 hari mu kwezi kwa kabiri nibwo Imana yanyeretse ku bintu bijyanye n'ikibazo cy'abantu basenga cyangwa se n'isengero ni ukuvuga ngo nagiye mu iyerekwa ngiye kubona mbona turi ahantu turi ku murongo turi abantu benshi cyane buri muntu yari afite ikivo ibivomesho avoma amazi ha imbere yacu hari robine abantu bose bavomagaho ariko aho hantu hari robine hari ntago hari robine imwe ahubwo hari robine ziriho amarobine menshi buri muntu agenda aterekaho urabona nk'uko abantu batonze umurongo wa mbere wa kabiri gutyo nyine noneho abantu baravomaga rero ko bavoma bikorera urumva abandi bisunika gutyo abavaho hajye habandi nuko njyewe nagiye kubona mbona ndi inyuma inyuma rwose hahera noneho nza kugera igihe rero cyo kugerwaho nanjye ndavoma nabonaga afite ijerekani y'umweru de mfite n'indobo by'umweru byose noneho ntegaho ngo mvome igihe ntezeho ngo mvome mbona robine ya mbere irazana amazi y'ibiziba niba muzi hari ukuntu bashobora nko kuba barakoze umuhanda cyangwa ahantu hari umuhanda w'itaka imvura ikagwa hakareka amazi akabibiziba nuko nguko ayo mazi bari bavomye yarameze noneho ndavoma mvomye mbona robinizana ayo mazi y'ibiziba ndamena nkashyira kuri indi nkabona ni ibiziba ndamena mpita mbona ko izo robine zose zirimo amazi zirimo kuzana amazi mabi y'ibiziba ndangije naramenye maze kumena ndavuga ngo mana we ngo ubu koko ngo abantu bose bavomye ngo bikoreye amazi ngo y'ibiziba gutya ngo ubuse ngo babibonye ngo bo babibonye nuko ndangije ndavuga ngo mana ngo mbabarira mbone ahantu navoma amazi meza naniyogereze amajerekani yanjye igihe ndi gutembera gutya nshakisha ngiye kubona mbona umugabo muremure wari wambaye imyenda y'imyeru afite inkoni najya kubona nkabona aragenda ya nkoni ayipimisha nk'ahantu asa nk'upfumura ahantu byibura arebe ko yabona amazi meza noneho ndangije ndamubaza ntese ko nta hantu waba uzi haba hari amazi meza y'amazi meza y'urubogobogo noneho nkiyogereza ibivomesho byanjye ni hariya hirya ntitwavomye abantu bose bavomye amazi mabi njye nagezeho mbona na amazi mabi njye ntago nari kujyana amazi mabi rwose kuko yari ibiziba arangije arambwira ngo nibyo ngibyo byose njye ndabizi ngo abavomye amazi mabi ariko ndi kugerageza ngo ndebe ko nashaka isoko noneho nzima izajya izana amazi meza abantu bakavoma ahantu hari amazi meza ndangije narakangutse mu mwuka rero abantu babasha kubisobanukirwa rwose urumva ko ari ibintu bisobanutse insengero abantu benshi twagiyemo nta byiza twahakuye abakuye amasezerano y'ibihuri babibwira ko ari byo hari abasenze twasenze amasengesho menshi afite umumaro n'atagira umumaro baradusengesha ariko ya masengesho nta kintu amwe yatumariye kubera ko twayahawe n'abagize gute n'ibidafite umumaro ni ukuvuga ngo rero abantu benshi twasengiye mu nsengero rwose zanduye pe benshi turanahandurira benshi bahakura ibibazo
bamwe rwose bakirwana n'ibyo bibazo bagiye bakura ababashije kumva bahava bavamo benshi bakirwana na zambaraga bakuye muri za nsengero baracyarwana nazo cyane rwose harimo rwose bakirwana nazo kandi barahari kubw'ibyo rero Imana nyiribihe Imana ifite imbaraga izajya igenda irengera abantu bayo kandi n'ukuri icyo nzi cyo nuko bigaragara ko Uwiteka arimo kugira gute ari kwikorera ni mwihangane rero nyirumurimo ashaka isoko nzima muri uwo mwaka rero nibwo marayika w'Imana yanteruye anjyana uburyo wenda navuga ati ni mu ijuru kuko nabonaga ahantu narindi narebaga isi hasi nyine nararungurukaga nkabona isi iri hasi cyane nagiye kubona mbona rero aho hantu narindi nabonaga hari akayaga keza cyane hatuje harimo abantu batambuka ariko bananezerewe ubona ari abantu bishimye bagenda batambuka ngiye kubona mbona rero navuga ngo ni marayika nagiye kubona mbona marayika araje amfasha akaboko arambwira ngo ngwino tugende hariya nkwereke afata akaboko turagenda tugeze imbere gakeya nagiye kubona mbona ibiganza bye bipfumbase arambwira ngo ngiye kukwerekanga icyo ngiye gukora hariya mu isi ndangije arambwira ati reba ngiye kubona mbona afashe bya biganza bye arohamo rimwe arohamo kabiri aroha mu isi gatatu ngiye kubona mbona ubwa gatatu nibwo nagiye kubona mbona icyotsi cyinshi cyane gitumburutse mu isi irashya nkaho ihiye ndangije ndataka cyane ndamubwira ngo none se ngo mana ngo uba abantu ntubamaze arambwira ngo hoya ngo ntago mbamaze ngo hari abanyubashye ngo barokotse ngo hari abanyubashye ngo barasigaye ngo ariko ngo si benshi ngo ariko ngo abanyubashye ngo kuko abantu ngo baracumuye ngo bakora ibyaha byinshi ndangije nahise numva ntashaka gusubira hariya muri iriya si n'uburyo nabonaga icyotsi gikomeze gutama mu isi yose ndangije nkurikije n'uburyo numvaga akayaga kari aho hantu n'ukuntu hari hatuje kandi nkabona abantu bari bahari barimo gutembera neza banatuje ndavuga ati ndumva ntasubira hariya hantu nuko ngiye kubona mbona hari inzu ngiye kubona mbona hari abantu bagenda bakinjiramo noneho abo bantu binjiragamo bakakirwa igihe ngeze ku muryango ngiyewe banga ko ninjira noneho umuntu wari uri ku muryango arambwira ngo hoya ngo hano ntago wemerewe ngo kuhinjira ngo ngaho subira hariya ngo uzababwire ngo ibyo ubonye urumva ibyo byaje bimaze kuza ni ukuvuga ngo Imana yansobanuriye uburyo ki uwo mujinya uroshywe mu isi bitewe n'agahinda n'umubabaro Imana ifite kandi kubitwa ngo ni abakozi b'Imana. Ingero byari mu mugambi w'Imana. Muri uwo mwaka w'2022 Imana yanyeretsemo ibintu bijyanye n'izisengero bivuge ngo gufungwa kw'isengero byari mu mugambi w'Imana. Nibwo Imana rero yanjyanye ahantu ku rusengero rwari urusengero rwa ADPR ariko icyo gihe hari mu gihe cya corona yari itarangira ariko ubona ko COVID rwose yenda kurangira n'isengero zigafungurwa ni ukuvuga ngo rero Imana yanjyanye muri urwo rusengero abantu barasenga barataha bamaze gutaha hari abantu basigara mu rusengero noneho nanjye nasigayemo ndahagarara ndareba ngiye kubona mbona intumbi y'umukobwa imbere yanjye ngiye kubona mbona intumbi zirimo mu rusengero z'abantu bapfuye ngiye kubona mbona abandi barimo barasambana ngiye kubona mbona iruhande rwanjye hirya gakeya hari umugabo w'umudiyakoni yari afite bibiliya n'igitabo cy'indirimbo
ngiye kubona mbona ahise ajya kuri ya ntumbi yari iri imbere yanjye y'umukobwa arayisambanya ndababara cyane ngira uburakari bwinshi cyane ndamufata ngo muvunagure ariko andusha imbaraga kuko n'ukuri nabonaga ari intumbi nyantumbi y'umuntu wapfuye nuko ndangije ndababara cyane bitewe n'uburyo nabonaga babandi basaga nk'abasigaye inyuma bose bari mu busambanyi bari mu bintu by'urukozasoni nibwo rero nagize gutya ndakanguka nkangutse mpamagara umuntu umwe ndamubwira nti ndababaye cyane nti mbega agahinda nisinzi kaka gahinda rwose ngiye nzagakira k'ibintu mbonye mu rusengero muri ruriya rusengero arambwira ati nukuri niko ubibonye ndamubwira ati nukuri nuko mbibonye haciyeho indi minsi rero nibwo Imana yanyeretse mbona insengero zigiye gufungurwa mbona abantu bari gusenga baririmbyi bararirimba ngiye kubona mbona mu buryo bw'abashumba cyangwa se wenda abapasiteri yajya mbona nkabona abantu mu nsengero batoye umurongo nabonye ku mupasiteri umwe mbona abantu batoye umurongo bari kugenda bamusanga hari ariko yari afite amakarito abiri y'amasabune iburyo n'ibumoso noneho nagiye kubona mbona ari gufata twa dusabune akajya akatamo akajya ahereza buri muntu mu maboko abiri nawe akabahereza mu maboko abiri nabo bakakira mu maboko abiri yombi birangiye nibwo nabwiwe ngo ubwo iyo gahunda irangiye mbwirwa ko hari abantu banduye bazasengerwa kugira ngo bongere begere Imana neza urumva mu gihe cya COVID ha abantu bakoze ibyaha cyane abantu baraguye n'abasengaga benshi bari bafite n'imbaraga rwose bararashwe pe baragwa ubwo rero urumva abapasiteri bari bakenewe kugira ngo basengere abantu bagiye bagwa mu byaha bongere begere Imana bongere bakizwe nuko ndabizi neza wenda hari igihe n'iyi audio yazayumva ubwo butumwa narabutambukije ndamubwira umupasiteri umwe nti insengero zigiye gufungurwa nti rero ubwo zigiye gufungurwa Imana irashaka ko nk'abapasiteri muzasengera abantu bakihana mubwira uburyo nabonaga babahereza udusabune navuga ati abantu benshi baranduye bakwiye kwezwa bagasengerwa rwose nti kuko ubwo marayika w'Imana anyereka ko ari igihe gitoya ari agahe Imana ibahaye ndangije ndamubwira nti nagahe rero Imana itanze muzagakoreshe neza ntagaragahe kanini nyuma yabwo isengero zizongera zifungwe ibyo bintu nabiganirije ku bantu bamwe na bamwe abazanyumva bazumva izi audio cyangwa se n'amazina bamwe banzi harabona biganirijeho nabibwiye ni ukuvuga ngo rero insengero 2023 nabwo nagizemo amayerekwa ajyanye n'uburyo bw'izi nsengero nagiye kubona mbona ngiye ahantu mu rusengero ariko urwo rusengero nabonaga rurimo abantu basa nkaho batandukanye kwari ukugira ngo ariko Imana imishurire ibibera mu nsengero nabonaga afite akantu k'agakapu ariko naratambukaga ndangije ndavuga ntireka ninjire hano mu rusengero nanjye nisengere nuko ndinjira maze kwinjira mbaza wari uri hafi aho ngaho twavuga wenda nk'umudiyakoni nti kano kantu kanjye nagafasha he kugira ngo ninjire nicare ntekanye arangije arambwira ati ngwino njye kukwereka aho ugashyira igihe dutambutseho gake ngiye kubona mbona rwa rusengero rurimo kantine dutambutseho gake ngiye kubona mbona hari undi wicaye ari gucuruza ibirayi dutambutseho gake ubwo gutyo dutambutse gake ngiye kubona mbona hari ucuruza amavoka
dutambutseho gakeya ngiye kubona mbona hari ibitoki ngiye kubona mbona hari n'icyumba cy'umwijima kitabonaga aricyo cyashyirwagamo nk'ibintu byaguzwe muri icyo cyumba mbona icyo cyumba ni nk'umwijima ndavuga ati hoya ibintu byanjye nago nabishyira muri iki cyumba cy'umwijima nti kandi ndabona nta n'ahandi nabishyira ni kuko ndabona ahantu hose muri kuhacururiza nasubiye inyuma birangira nticaye muri rwa rusengero ndasohoka ariko nsohotse hafi aho ngaho hari umuntu wiyoberanyaga arangije ngiye kubona mbona ni umuntu w'umumama wari wicaye aho ngaho noneho wamuhereza ikintu agahita kujyana ikuzimu ngiye kubona mbona arimo kujyana abantu benshi ikuzimu abajyana ikuzimu ndangije ndakanguka nkangutse ndavuga ngo mana yanjye ese insengero zabaye ubucuruzi basigaye bacururiza no mu rusengero bakicara bamwe ngo barumva ubutumwa bwiza abandi bari gucuruza nuko ibyo ngibyo bivaho Imana irongera impishurira nari ndi kugenda ngiye kubona mbona hari inzira abantu bari kunyuramo noneho iyo nzira yari ihagazemo umuntu w'umumama wari uhetse umwana afite na Bibiliya arangije uwo mumama najya kubona nkabona ari gufata abantu akajya abereka inzira iyo nzira yari inzira irimo ibiziba irimo ibigende bagenda basimbagurika irimo n'ibyondo ku buryo unyuramo nyine ukandura ariko inzira nabonaga nari nyuzemo yari inzira nziza nabonaga ari inzira y'iburyo bwe noneho yari inzira nziza wabonaga ari nk'ikiraro gisa nkaho cyangiritse ariko ruguru yaho hari akayira abantu bashobora kucamo noneho wa mumama yarahagaze aho ngaho imbere y'ikiraro nkaho yabwiye abantu ngo bace handi ruguru hari akayira keza akajya ababwira ngo nibace imbere aho hantu hari habi ndangije ndamwegera ndamubaza ndese ni mama ati ni uri umurokore arambwira ati ndi umurokore nturakijijwe ati ndakijijwe ni none se umuntu uri umurokore ukabona akijijwe koko by'ukuri uri kuyobya abantu ukabanyuza hano hantu mu byondo kandi hariya nyuze hari inzira nziza kubera iki utanyujije abantu hariya hari inzira nziza ukaba uri kunyuza abantu hano muri ibi byondo izo zivaho ndakanguka ndababara cyane ndavuga ni kubera iki abantu bari kuyobya abantu kubera iki kandi bitwa ngo ni abakozi b'Imana bitwa ngo ni abantu basenga ni ukuvuga ngo rero wa mujinya w'Imana nababwiraga ni icyo ngicyo kigiye kumanura umujinya w'Imana gufungwa kw'izisengero rero biri mu mugambi w'Imana Imana yari imaze kurakarira abantu bita ngo ni abakozi b'Imana bagize isengero ubucuruzi ni ukuri pe ibyo narabyiboneye mwiyerekwa pe mbona uko ntambuka nkajya mbona abacuruzi biraya abacuruza amakantine kandi ari rwa rusengero nabonaga rwari rurimo ibyo bintu ni ukuvuga ngo rero Imana yararakaye pe Imana yararakaye rwose yararakaye 2024 uyu mwaka nabwo Imana yampaye amahishurirwa ajyanye n'ibyizi sengero zafunzwe ariko ngiye kuvuga mbere gakeya kugira ngo bafunge zino sengero noneho reka nsubire inyuma gakeya mumbabarire mu mwaka w'ibihumbi 2023 na 2022 ntago navuze iby'Imana byose yanyeretsemo kuko ndi reka mvugeho gakeya noneho nongeremo gake muri 2023 umwaka ugitangira marayika w'Imana yanjyanye mu rusengero rumwe ndanaruzi narwo n'urwa DPR
anyinjiza muri urwo rusengero ndinjira igihe ninjiye ngiye kubona mbona abaririmbyi bagiye kuririmba noneho abo baririmbyi bagiye kuririmba Imana inyere ku buryo ari abasambanyi pe ari abasambanyi cyane noneho ndangije nsa nk'ujya mu mwuka ndavuga nti Imana irambiwe agasuzuguro kanyu barangije bahita basubiranamo ngiye kubona mbona umukobwa abwiye umuhungu ngo wowe ejo bundi warasambanye undi nawe ngo wowe cyagiye ntiwasambanye bahita basubiranamo ngo nawe warasambanye ngo nawe ejo bundi ngo ntiwasambanye numva mfite ifuhe ryinshi ndangije ndababwira ngo umva Imana irarambiwe irambiwe agasuzuguro mu isuzugura noneho mukayisuzugura no kuruhimbi ntirarambiwe ni nukuri ni Yesu araje ntarabamara arabamara arabamara nti rwose murakabije igihe nkivuga gutyo ngiye kubona mbona wa mushumba arahagurutse ngafate anige noneho igihe kijya kumfata nganige hahise haturuka abapolisi imbere yanjye bamaze kuza bahita bafata wa mupasiteri bamushyira mu ipingu bamushyiraho amapingu barangije bahita bamujyana bajya kumufunga ngiye kubona mbona baba ririmbyi bari bari imbere bahise batora umurongo bose barasohoka buri mukristo asohoka ngiye kubona mbona abantu bose bashize muri urwo rusengero nabwo Imana yanyeretse urundi rusengero narwo ndaruzi rwari rwara nasinye ko abakobwa bazajya basengeraho ngaho bose bazajya bisuka babaririmbyi bagomba kwisuka kandi rwari urwa DPR aragendarana bisinyira arabisinyira neza Imana yangira kunyereka umuntu w'umupasiteri rwose uwe wagiye gusinya akemeza ko bazajya basezeranya abantu bahuje ibitsina arabisinyira kandi uwo yari umupasiteri mbona yicaranye n'umuzungu neza arasinya urwo rusengero narwo ndaruzi kandi n'urwa DPR Imana yanyeretsemo rero ibintu byinshi ntago nabivuga byose reka nyure muri makeya kugira ngo mwumve neza ko izi sengero gufungwa atari ikindi ahubwo ari umujinya w'Imana wa wundi navuze ni umujinya w'Imana Imana yarirambiwe agasuzuguro cyane reka ngarukeho gakeya rero mbere gake uko isengero bazifunga nagiye kubona mbona ndi mu rusengero ariko urwo rusengero rwari urusengero rusa nkaho ari rugari ngiye kubona mbona muri urwo rusengero abantu barimo biciyemo ibice bamwe barukwabo ngiye kubona mbona umugabo witwa ngo ni nk'ubayobora wenda reka tuvuge nka pasiteri noneho arangije arahagarara aravuga ngumva ko bavuga ngo da ngo suko ko ngo twigisha ibinyoma ngo biragaragara koko ngo ko twigisha ibinyomara ariko ibyo akabivuga ubona ko yumvise ko hari abavuze yuko nyine bigisha ibinyoma akanya nk'ako guhumbya nagiye kubona mbona ikirenge cyari kinini giturutse hejuru ikirenge rwose pe ikirenge gituruka hejuru icyo kirenge kirangije ngiye kubona mbona ako kanya mbona abantu bicaye ku ntebe abambaye amakostimu abambaye neza nyine ubona babasirimu bagiye bicaye ku ntebe ngiye kubona mbona cya kirenge kirajya gifata umuntu kikamusunika agahutarara n'intebe ye akigenda gisunika hutarara n'intebe ngiye kubona mbona abantu bose basohoka muri urwo rusengero bose barasohoka urusengero rusigara gutyo gusa noneho abantu uko basohokaga inzira banyuragamo zari zigiye zitandukanye hari inzira yitwa ngo ni yaba ari nziza hari inzira y'ibihuru hari inzira mbese inzira zitandukanye hari inzira ica mu biziba hari inzira ica igomba guca mu matuwarete nta yindi nzira hari inzira nabonaga inzira zitandukanye ngiye kubona nkajya mbona
harabahisemo inzira yo kujya mu bihuru kajya kubona ukabona harimo abantu bacengeye mu bihuru wajya kubona ukabona harabaciye muri ya nzira inyerera ifite ibyondo igenda bagenda banyerera banyererauza bashaka kwikubita hasi najya kubona nkabona harabaciye mu nzira harimo ibiti ariko babasha gutambuka hakaba bacamo abaca mu nzira ariko bagenda babyigana bigiza y'ibiti bigiza y'ibihuru najya kubona nkabona benshi abandi barimo kugenda bahitira mu matuwarete banyura mu nzira yari iriho amatuwarete ahandi amatuwarete yaruzuye ukabona imyanda yuzuye aho ngaho kajya kubona ukabona bamwe bagiyeyo baciyeyo kandi imyanda y'amatuwarete iraho hafi nabonye rero abantu rwose basohoka mu rwo rusengero barasohoka rwose ari benshi ariko baca mu nzira zigiye zitandukanye bene data rero nshuti z'umusaraba abatari babyumva cyangwa se batabyakiraga neza ko byaturutse ku Mana bakatangira kuvuga ngo se Imana yakwemera guteka abantu batasenga nukuri Imana yarabikoze pe mubyumve singe ngenyine hari abandi bagiye batambutsa ubwo bimwe sinabivuze nukuri bimwe sinabivuze simva bimwe sinabivuze Imana yanyeretse ibintu byinshi bijyanye n'itorero ryari riri hanze aha ngaha rwose Imana izabikora kandi izabikora neza kuko nagiye kubona mbona hagati ntarabona ibyo ngibyo nagiye kubona mbona isengero ni nyinshi mbona isengero ziri nyinshi ariko ngiye kubona mbona abantu barimo kujya gusenga bakajya baca kuri za nsengero bakajya bazicaho ngiye kubona mbona hari urusengero rumwe buri muntu wese akajya yinjira muri rwa rusengero buri muntu wese yinjira muri rwa rusengero ndavuga ate se ko mbona isengero ari nyinshi none nkaba mbona abantu bose bari kwinjira muri rura rusengero rumwe ni kandi mbona insengero ari nyinshi bene data rero nshuti z'umusaraba birashoboka ko n'Imana ishobora kubikora gutyo ariko rwa rusengero rukaba rumwe mu mujyi wa Kigali zikaba rwaba rumwe cyangwa ebyiri ariko y'abantu bubaha Imana rw'abantu basenga byashoboka ko Imana yabikora gutyo cyangwa se hakazabaho urusengero rumwe kuko nabonaga rwose bagenda bazicaho ariko bakinjira mu rusengero rumwe ibi bintu rero hari ukuntu nabibonaga hari abazumva wenda izi audio bakavuga ati ni ukuri pe iyegeza bitubwiraho ibi bintu hari igihe nabibonaga nkahamagara nk'umuntu usenga nkamubwira ati mbonye ibintu gutya mbonye gutya nti ibi bintu bizagenda gutya rero hari abantu benshi bitegeze bitungura pe hari abantu benshi bitegeze bitungura bari babifiteho amakuru murakoze cyane rero abari maso mukomeze mwinginga Imana tukomeze dusenge tukomeze twinginga Imana twegere Imana Imana ibanze ikora akazi kayo ibanze igosore mpaka izafata ikavuga ati amasaka meza ngaya urukungu narwo rukajya hehe rukajya ukwarwo mube maso rero tukomeze dusenge ni byinshi cyane Imana impishurira ikanyereka cyane ni ukuvuga ngo njyewe mvuze ku bijyanye n'iby'izi nsengero kw'abenshi cyane babyibazagaho murakoze cyane shalom